Noneho ndebera n'umusore agenda ashaka Major Sandifu se? Oya. Icyo ari cyo se ninde wagisobanuye? Ntabwo muzi. Ni iki cya ntuzi? Be the great ni Nicyo nacyemeye buriya. Uku niko waforumata Samsung yawe mu gihe ushaka kuyiforomata unyuze muri setting. Tunakomerezaho tureba uko wakuramo ibice bibiri. email yayo. Aya ni email. Ukora subscribe kuri Kadu Studio, ugira icyo ukenera kubaza umanuka hasi muri comment umbaza, njye mpita ngusubiza. Dukorana nk'aho turi kumwe live. Ndasiba iki? Hmm? Ndasiba iki? Ntabwo biri gukunda. Oya, ntabwo byajya yuzuye. Siba filime ibanza yo hejuru iri. Hmm? Ndakuye abo bana b'abajya mufata. Inzu turiho gutya neza. Siba igifilime kibanza kiriho hejuru. Urumuri nayo ni feke kigurisha. Si jiga ebyiri se? Ngira ngo nini ebyiri, uragira ngo ijyeho ibintu bingana iki? Ya akaba yaraguze jiga enye. Wagisibye? Ngiye kureba ko kijyaho kiriya gihe. Shyira ku kihe cyumba se ubu? Ngiye gushyira kuri DHA. Nkwibutsa ko ugomba gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo tujye tubana no ku yandi matotoriyo menshi atandukanye. Wanatanga igitekerezo cya telefone ushaka ko tugukorera tutoriyo yayo tukayikora. Mu gihe cyose usanze telefone yiforomase, nabwo ushobora gukoresha izi nzira wongera kuyisubiza ku murongo, ariko ukaba uzi email yayo na password yayo. Mu gihe waba utabizi nabwo, kuri uru rubuga hariho izindi videos zikwereka ukuntu wabigenza ukuramo email cyangwa se ukuramo iyo password. Byarangiye se? Nkwibutsa ko iyi ari Samsung Galaxy A5 cyangwa se Samsung Galaxy 520 A. Iyo bimaze kugenda gutya, uraza ugakora Ngarurira. None banza ushake ibiceri, nta biceri mfite rwose. Mbwira uriya mukobwa kuvunjira. Nyuma uraza uri hano. Tubure ko nta biceri mfite. Haramutse harimo email, ugomba kubanza ugakonekita kuri wifi, ariko kubera ko iyi nta email irimo cyangwa se email irimo tuyizi kandi twayiforomase tunyuze muri setting nk'uko mwabibonye, twabanje kwirinda ko baza kutubaza Google account y'iyi telefone. Ubwo ukomeza kunyura aha. Ukabanza ukemera niba wemeye amabwiriza n'amasezerano ya Samsung, warangiza ugakora ahangaha, nyuma ukongera ugakora kuri next. Hano ushobora kwandikamo izina ryawe nka nyiri telefone cyangwa se ukabyihorera, ugakomeza. Hano uba ushobora gushyiramo urufunguzo, fingerprint cyangwa PIN, cyangwa se ukabireka. Njyewe nshyizemo ko ntabyo nshyiramo. Hano ugakomeza ukaza hano kuri skip, nyuma hano ukaza kuri Google service, ugakomeza uzamura uscrollinga hejuru, ugashyira hano kuri accept. Nyuma ahangaha ugeze uba ushobora gushyiramo email yawe noneho, cyangwa se ukayireka ukaza kuyishyiramo nyuma ugize ute witonze. Wayisize ku kihe cyumba? Kuri DJA. Nyuma hano murabona ko telefone yacu nyuma y'uko yaforumaswe turongeye tuyisubije ku murongo, murabibona. Murakoze cyane, kanda kuri subscribe, share, shyiraho na comment. Murakoze.